Umuhanda wa Nyamirambo akanyamuneza kari kose kubemeramana b'idini ya Isilamu ubwo basuzaga igisibo cya Ramadan. Bamwe muri bo batangaza ko igisibo ari umwanya mwiza wo gusabana imbabazi ndetse no kurushaho kwegera Imana, bityo bagasoza bishimana n'imiryango hamwe n'abaturanyi babo. Umuntu wese yagiye mu gisibo yakagombye kuba yababaranye na mugenzi we agatangira igisibo afite umutuzo n'amahoro muri we. Iyi minsi nyirangije ndumva meze nk'umwana uvutse akanya. Ko ndumva meze neza cyane, ndumva ko no ku maso nawe urabibona turake, n'abandi babonye bose basilamu barake, bameze neza kubera ko basibye neza, birasaba imbabazi rwose ndumva abari season ku musilamu. Ni umunsi ubutegerejwe cyane, ni umunsi abantu baba bishimye, twambara neza, tugahumura neza, tugasohokana n'inshuti zacu, ariko tugakomeza n'ubundi bya bikorwa twakoraga n'undi turi mu gisibo, tugakomeza kwegereza Imana, gufasha abababaye. Ibi ni ibigarukaho na mufti w'u Rwanda, Sheikh Imana Salim, aho yabasabye gukomeza kugaragaza ibikorwa by'urukundo, ibi byo mu gisibo gusa. Nuko abayisilamu muri rusange bagomba gusabana by'umwihariko, ariko muri rusange bagasabana n'abandi banyarwanda, tukifuza ko bagumya wa muco w'abaranze muri uku kwezi kwa Ramadan, wo kugira ubuntu, wo kwicisha bugufi no kwibombarika, yuko banakomeza no mu bihe bisanzwe, bityo bakawusakaza mu bandi bavandimwe babo b'abanyarwanda. Gusa Sheikh Imana Salim mufuti w'u Rwanda yamagana bitwaza imyemerere ya kisilamu bakishura mu bikorwa by'iterabwoba. Atangaza ko ibyo bikorwa hari bamwe byagaragayeho hano mu Rwanda, ariko bakaba bakomeje gukorana n'inzego z'umutekano kugira ngo babirandure burundu. Ikibazo cy'ubutagondwa cyo kirahari, cyaranagaragaye hano muri bake mu rubyiruko rwacu, harimo n'abagikurikiranyweho bakiri mu butabera, ntabwo twavuga ko kidahari. Iyo rero hari ikibazo, abantu bagomba no gushaka uburyo haboneka ingamba z'uburyo icyo kibazo kitaboneho kimenera cyangwa ngo kigumye kogera no kuba igicumbi mu bantu. Ni muri urwo rwego tuba dufata ingamba, tuzafata n'izindi mu rwego rwo kugira ngo dukumire ndetse turandure burundu ingengabitekerezo nk'uko yiswe ko ari ingengabitekerezo mbi umuryango wa RMC. Kwiriza mu gihe cy'ukwezi kwa Ramadan ni imwe mu nkingi z'ukwemera kw'abayisilamu, aho uretse amafunguro bigomwa n'indi migirire igamije kunezeza umubiri kugira ngo barusheho kwegera Imana no gufasha abatishoboye. Boniface Sibomuremyi, Kigali.